Nyirichubahiro Kardinali Mushumba wacu wa Arkidiyosezi ya Kigali Nyakubahwa Musenyeri Omoniye w'Igororero rya Nyarugenge Nyakubahwa Umuyobozi w'Urwego rw'Igihugu rushinzwe Igorora Basasaridoti bihaye Imana Umuyobozi w'Igororero rya Nyarugenge nabo mufatanije bayobozi b'umurenge w'Igororero rya Nyarugenge bayobozi b'amatorero n'amadini tubana hano muri iki gipangu bashiki bacu baturutse mu kagari ka Juru bakristo bavandimwe namwe inshuti Kristo Yesu akuzwe n'ibyishimo byinshi uyu munsi twishimiye kwakira nyiricyubahiro kardinali umushumba wacu wadusuye akaduturira igitambo cya misa cyabaye misa karemero y'ukomezwa kubigishwa 35 bo mu gipangu cy'abagabo n'umunani bo mu gipangu cy'abagore ni umunsi utazibagirana mu mateka ya santrali yacu mutagatifu Tereza w'umwana Yesu no mu mateka y'aba bamaze gukomezwa bazamutse mu ntera y'ubukristu bakuze mu kwemera nakanyamuneza twese dufite reka tumushimire cyane uburyo duhozaho umutima dore ko iyi nshuro ibaye ya gatatu aza kudusura hano atugenderera muri uyu murwa w'amagorwa akadusangaho benshi batinya kugera abahaturiye ndetse n'abo tuvinda imwe abemera kuhagera ni bake mu ntiza mashyi tumushimire numubyeyi udatererana abo yibarutse umushumba udatererana izaragiye akajya gushakashaka nizatamye ngo zitabare azirinda makuba akazisubiza mu kiraro hamwe n'izindi numushumba udatinya imbeho ikime n'umuvumbi ahora numurava wo gusonzura izaragiye gusa ariko twebweho ntibyadutunguye nitwatunguwe n'ibyo akorera intama nk'izi zatamye kugeza ubwo zibona mu butayu ahatamira katsi twasanze ahuza imvugo n'ingiro ashaka ko izi mu rwuri zigira ubuzima ariko atibagiwe n'izatamye zose akazigarura mu zindi kubera imubagira byongeye kandi zose azizi mu mazina yazo akazihamagara yujuje ibyo wamutumye amusaba nyiricyubahiro mushumba muri ubutayu harimo intama zawe nyinshi zisaga 2500 ariko nyinshi muri zo ntizatamye gusa hari n'izibagiwe amazina yazo kugeza ubizo mwahamagara zikitaba zibarirwa hagati y'3,000 n'5,000 muri zo urubyiruko rurenga 70%. Izindi zarahabye kuzihabura byoroshye gusa ntawaterera iyo dukomeje gushyiramo imbaraga ngo turebe ko hari izindi twarokora uyu munsi habonetse izi mushubije mu kiraro ejo bizakomeza undi mwaka igihe nk'iki inkuru izaba yamaze kubageraho niba hari izindi ayiro kardinali mushumba ibihe bikomeye bya COVID-19 twamaze iminsi yadusigiye bikomere bitoroshye ariko ahitangiriye kuna muri 10 twatangiye kwisana namwe kandi ntimwadutereranye mwatugeneye umuganga wita ku matungo kuburyo agerageza kudusanasana kandi tukabona koko ubuzima bugenda bugaruka buhoro buhoro kuburyo n'ubu yadufashije kugera ku gikorwa gihebuje cyo kubona televiziyo idufasha gukurikirana gahunda zanyu za buri gihe mutegurira abayoboke hirya no hino bigatuma dukomeza kugendana na kiriziya muri rusange ntidusubire inyuma televiziyo kandi itugezeho mu bihe twa tuyikeneye kuko tuyibonye tugiye kwinjira mu mwaka w'imyiteguro ya yubire y'imyaka 125 inkuru nziza igeze iwacu mu Rwanda turizera ko
iyi televiziyo ye kudufasha gukurikirana uko abari mu buzima busanzwe bashira mu bikorwa iyo myiteguro yubire bidufasha kugendera hamwe nabo muri iyo myiteguro no mu birori byayo byo yubire iri cyubahiro Cardinal turabizeza ko ubutumwa mutugenera bukorwa neza duharanira natwe gukora mu ishusho y'abari mu buzima busanzwe nubwo hari byinshi bituma tudasa nabo ariko inzego za kiriziya zibanze tugerageza kuzirema dufite icyo twita amatsinda yisangira buzima dufite 19 mu gipangu cy'abagabo mu buzima busanzwe bavuga imiryango remezo komite zayo matsinda zikora neza dufite n'inzego z'imirimo ya gitumwa guhera mu matsinda kugera mu rwego rwa central twavuga nk'umurimo wa gitumwa wa karitasi umurimo wa gitumwa w'ubwigishwa uwa liturujiya uw'abarayiki uw'ubutabera uw'urubyiruko uw'umuco w'imyidagaduro n'ubuhanzi n'uw'imbonezamubano ndetse hari n'indi ntashoboye kurondora ahangaha imirimo y'ubwigishwa turagerageza kandi umusaruro wabwo mwawubonye abakateshiste bitangira uwo murimo nabo bariyongera uyu munsi barabarirwa kuri 11 ntarava kuri iyi ngingo nyakubahwa nyiricyubahiro Kardinali nagira ngo mbamenyeshe ko dukomeje guhura n'imbogamizi kuri bamwe bashaka kugarukira Imana binjira hano barafungiwe cyangwa barifungiye amasakaramentu benshi muri bo usanga bafite hano igihe kirekire bityo bagiye bizezwa ko hari ibiri gukorwa kugira ngo nabo bazitabweho bakomorerwe benshi muri bo ariko bagategereza bigatinda ugasanga bababazwa n'uko igihe gitinda kugira ngo babone imbabazi kandi barakoze urugendo rwo kugarukira Imana twifuza ko abafite ibibazo nk'ibyo bikomeye kandi bafite ibihe birebire bagomba kumara hano ibibazo byabo mwaborohereza bigatandukanywa n'iby'imiryango basize hanze kugira ngo nabo bashobore gukomorerwa mu buryo bwo kwitagatifuza buri munsi dufite gahunda ebyiri z'amasengesho ahoraho isengesho rya mu gitondo rijyana n'inyigisho y'ijambo ry'imana rya buri munsi ku gicamunsi hakaba isengesho ry'impuhwe z'imana n'inyigisho yaduhugurane mu by'ukwemera naho ku minsi mikuru mu gitondo dukora imihimbazo dufite kandi ishuri ryatumenye bibiliya niryo gemekero ry'ubusitani bwacu mu by'ukwemera imbuto zera muri iryo shuri nizo dufasha gushyira mu bikorwa imirimo yose nkenerwa ya hano idufasha kwitagatifuza kuko niryo ahanini ritubyarira abigisha rikabyara abasomyi n'abakozi bose b'imirimo y'ikenurabushyo ikorera hano harimo n'abayobora ya mihimbazo navuze haraguru dore ko benshi dufite hano bavuye hanze ubwo butumwa babufite ari bake dufite kandi imiryango ya Gisiyo Gatolika n'ikorana na Kiliziya dufite n'amatsinda y'abasenga twavuga nka Regio Maria abanyamutima abanyampuhwe abasikapurari ba Karumeli abasaferi abakarisimatiki abajosiste abasikawuti bitagatifuriza muri Kiliziya Gatolika nubwo umuryango wabo utubakiye kuri Kiliziya dufite amakorari atatu korari Christus Vincit korari Singizwa Nyagasani korari abaciye bugufi ahuriye muri mpuzamakorari izwi ku izina rya Kheri Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu ari nayo yaturirimbiye uyu munsi hakaba n'umuryango w'abatambira Imana ukorana nayo makorari ari nawo umaze kudukinira ahangaha mu kanya abo bose twunze ubumwe muri Kristo Yezu nk'uko gahunda ya sinode tumazemo iminsi yabidukanguriye sinode idusigiye siroga twavomyemo igira iti bavandimwe iyi siroga ikaba ariyo yatuyoboye muri ibi bihe turabizeza kandi gukomeza kugendera hamwe nta kizadutanya ibi byose ariko si ku bwacu tubikesha imbaraga mubishyiramo mutwongerera
mutwoherereza abasasaridoti abihaye imana n'abarayiki baza kubungabunga roho zacu kudutoza kuduhugura no kudushyigikira muri iyo mirimo yose by'umwihariko turashimira cyane umubyeyi mwahaye ingobyi yo kuduheka dore imyaka ibaye 25 uwo ni nyakubahwa Musenyeri Umoniye Andrea Vugimana uyu mubyeyi mureba ni mutiganda turamugora katugora gose tugatana katugarura nituze rwose mwari mwaraduhitiyemo neza n'umubyeyi wihangana bya kibyeyi koko umwe wemera kuburara ariko ngo abana barare bafunguye ndasaba ngo muntize amashyi tumushimire ni muri ubwo buryo kandi dushimira cyane ubuyobozi bw'igororero bumworohereza ngo atugezeho gahunda zose atugenera yaba igitambo cya misa yaba amahugurwa n'ibindi mumfashe tubashimire mubyeyi nyiricyubahiro kardinali ibyo mudukorera tubashimira ni byinshi haba kuri roho no kumubiri ndetse no kugeza kumirire hawabirondora ngo abirangize ariko noneho mubyeyi nyiricyubahiro nubwo dushima ibyiza byinshi byamaze kugerwaho hari umusonga utubuza gusinzira abana bashobora kurya bagahaga ariko bakabura ibyishimo iyo habuzemo icy'ingenzi ibyanditswe bitubwira ko ukuntu Yesu Kristo atangiye ubutumwa bwe yanga kujya kure ya rubanda rwahoraga rumushakashaka abifuza kumubona abashaka umukire w'umubiri ndetse n'imirire bose bakamubona yego benshi bamubonaga bakamubona ibyo bifuza bibaguye kubera umubare munini w'abamushakashakaga urugero rukomeye ni urwa wa mugore wamushakashatse igihe kirekire ashaka kumukoraho gusa ngo abone gukira natwe rero hano dufite icyifuzo ku cyumwe no ku minsi mikuru ikomeye Yesu aradusura akatugaburira ariko kiriya gihe tubana nawe ni gito cyane ugereranije n'uko tumukeneye dufite uburwayi butandukanye kandi bukomeye nta wundi muganga twabona dukeneye ko Yesu umuganga mukuru aba hafi yacu akahagira icumbi aho twajya tumusanga bitaturuhije tukamutura imibabaro yacu n'iyabacu abashaka kumukoraho bakamubona tugaheka abafite ubumuga tukabamushikiriza bityo ibyishimo byacu bigasendera sinakwibagirwa kubibutsa ko nyiricyubahiro kardinali ubwo muheruka hano twari twabasabye ngo mutwongerere imbaraga ku bijyanye na muzika mwumvise aho abahungu bacu bageze muri muzika ariko bari bakeneye izindi mbaraga zibongera kugira ngo ubumenyi burusheho ibyo byose imwe duhanze amaso urubyiruko navuze haraguru kandi dore ko arimo rwishi hano narwo rukeneye uwarurwanaho akaruvana mu bwigunge akarugubuka mu nkunga cyane cyane y'imyidagaduro cyane cyane ahereye ku mupira w'amaguru ibindi tuziko namwe mudahwema kudutekerereza bya kibyeyi ko mbere y'uko tugira icyo tubasaba icyo dukeneye mu mukizi icyo mwatugoborera tutavuze mu byo twasabye kwacyakira nayo mu gusoza rero reka nsabe abayobozi bagenzi banjye dusangiye imirimo yo muri uruguri bagurisha basuhuza reka mbere kuri komite nyobozi ya santarali ngeze ku bagize amasu komisiyo mu mazina y'isangira buzima bose bahagurukije rimwe aho bari babiyereke kandi babasuhuze reka nsabe abakateshiste aho bari hose nabo bahaguruke babasuhuze nanjye ndi muri abo ngabo dufite
eba abantu bakoze amahugurwa ya bibiliya ku buryo buhagije n'abadufasha kwigisha ijambo ry'imana rya buri munsi nabo bageze kuri 2022 aho bari nibahagurukiye babasuhuza harazamo n'ababakateshiste harazamo abashinzwe mutuzo no kudufasha gutegura mu kiriziya aribo badufashije kugera kuri ibi byose bafashijwe n'ubuyobozi bw'igororero bwaduteye inkunga yo kubona ibikoresho by'imiteguro yanga noneho reka nsabe imiryango nayivuze yose yose nibagurukire rimwe barangwa n'ibirango bambaye bahaguruke basuhuze mubyiwe reka noneho mbereshye abagize abagize y'amakorali navuze hari abagize korali Christus Vision bibumbiye muri korali imwe impuza amakorali ariko noneho buri korali ihaguruke ukwayo uyirebe reka nsabe abagize korali Singizwa barimo bahaguruke basuhuze reka nsabe abagize korali baciye bugufi bahaguruke basuhuze noneho korari yose keri mutagatifu Tereza w'umwana Yesu yose yagurukire rimwe mubyeyi nyir'icyubahiro ngizo intama ziserukira izindi mu mirimo y'isendurabushyo muri uru rwuri muragiriyemo murakoze murakara.